Njyewe ngiye kubavamo kujya mbana n'ingegera zindusha imbaraga, urumva? Ubwo niba nkurusha umurizo, nkurusha n'ububwa. Njye ntabwo ukunda nyine mu. Mana yanjye, Imana, ndazira iki kugira abavandimwe nk'aba ngaba badafite icyo bamara? Kuko ngubu nzabikora hita Imana. Ni ukubyuka bose bakubita bicira bigendera, si uko nzakora iki? Gisusu yagiye, Mafuri yagiye, dore ko koko kigize n'akarokore ngo nikanywa n'inzoga. Igisubizo none ari gutaha neza koko. Gisusu none undi bumukire kandi niko kigiriye kubungira, niko kambereye. Bari mu nzu, uretse inzu kure ako sha. Mwana, njye ndabikunda, murabizi, njye sibikunda, njye ntabwo ukunda nyine. Reba ibyo muba mwibaza. Isusu yanjye yigiriye kunywa, namwe murango murimo murateka, murimo murateka aho ngaho, muraryamye mwakaryama. Mu mbabwire mwana, umukino nk'ingiti uyireke utabaho gute? Rwose ndakubujije kuryama. Ariko reka nkubaze mwana, reka nkubaze, sibyo? Ngambwira. Iyo uzi ukavangira umuntu, sibyo, aryamye afite igitotsi, ameze neza. Njyewe nari nangiye kurota, ndimo ndota mbaga inkoko, urumva? Uyinesheje naranashyika kuri finali ngo nanjye nyiri. Uzi igitekerezo cyiza Uhurura. Nindi gutekereza kubaka etaje, noneho uzi ko utumye igitekerezo cyanjye gisubira inyuma. Reka ntabwo va kuri iyi ngegera mwana. Njyewe inkoko nari namaze kuyikuraho amababa, nayibaza ibyo mu nda, nsigaje kurya, njya kumva umuginga arankangura. Va bro, uzajya ucisha agashyi. Uzajya Oya ucisha mwana, make. Jya umbabarira rwose. Ndimo ndababaza. Niba hari ibyo ushaka no kuzana, uzabizane. Mwana, mwarajye mureka mwana. Si uko mwana ari kwinginga umuntu mwana. Utazatuma Uva mubwire. Dushaka gukomeza gushwana. Utazatuma dupfa. Niba inzu tuyishyura, sibyo? Niba inzu tuyishyura, nta mpamvu yo kugira ngo umwe abangamire undi, urumva? Nibigucanga uzace kugenda. Birimo biratera ubusanga mbese uwabumva yavuga ko muri Umugabo wa mama wawe uri hano ni uwuhe? Aho twari ntabwo uhazi. Inzoga Uzi uko wagira ngo zakishe. bavindimwe mwana, we ntabwo uzi ikintu turi gupfa. Gisusu, Gisusu, mva ikintu turi gupfa. Murimo murapfa iki? Umva njye nkusobanure. Ububara bwanyu se bwo kubyuka mubyataraye mu nzu ngo mutegereje ngo Gisusu ngarazana amafaranga, nzajya mbunywera. Umva, reka nkubwire, sibyo? Njyewe umuginga aza nkangure, sibyo? Njye ndimo ndota mbaga inkoko, ngeze kuri finale yo kuyirya. Ntabwo yongera kwinjiramo hano mu nzu mwana. Ntabwo yongera kwinjiramo hano mu nzu. Ubwo niba nkurusha umurizo, nkurusha n'ububwa. Ko twerekanye se, ntabwo nasanze ndusha umurizo munini? Karingi, ubu ngubu aho mba niriwe nicaye mu kabari hariya ndanywa, mwebwe akaba ari mwebwe musinda. Gasinde nawe amarike, ntukajyeho ngo nsakureze. Aya mafu ntabwo guceka. Nyarure iki? Byibuze nkucetse agaca mu mazuru nibwo nabyumva. Amaki. Sha, ko bute? Njyewe ngiye kubavamo kujya mbana n'ingegera zindusha imbaraga, urumva, zo kujya. Nsaho wibara gusa. Ibana ingegera. Kuki uri kwibara? Njyewe kuba ndi ingegera nkajya mbana n'abantu, urumva? Ntabwo ari mugoroba naraye nkuguriye benya, ntabwo arizo warari. Naziriye. Kare karimo kararira, none karimo kinze. Noneho ubu ngubu niyo wakwicara ugasesa hasi imigeri nk'umwana cyangwa ukigaramura mu cyondo, nta kintu nakumarira. Uvuze se ngo turi ingegera? Ngo ntabwo unywa inzoga. Arasa amasaha akaba yabuze n'aho azivana. Bikumariye ubutazi ubundi, bikumariye. Nyine kuba nazinywa ikintu bimariye, sibyo? Ni uko data atunze mama neza. Iyo mba nzinywa bari buhore mu mishwano, sibyo? None kandi nanone iyo nza kuba nzinywa mba narabaye imbwa nk'uko runaka nawe yabayeyo. None se ubona uko azinywa atarabayeyo? Ushatse kuvuga muri makeya, ubwo se anywa inzoga yamajije kubinywa, ariko ntabwo yaje kugira gutya yiba imbwa. Nyine njyewe umuntu wabaye imbwa. Yari so arangije nawe abyara Umva, ikibwana. Wabaye imbwa ni gi, ni u, ni sa. We, wagabanyije urusaku ubundi. N'igisusu. Ubuze agahinda karashira. Inka mwahereye musakuriza ziko mutatuma umuntu abona umwanya mwana wo kwitekereza. Ariko mubanze Mwagiye mubanze gusakuriza mubanze hirya. Mwumve aka kantu mwari mwabona gahaha n'umunsi n'umwe. Ko katanywa inzoga. Ahubwo se Kanywa inzoga, ibyo amafaranga gatekera muri iki gifu cyabyo, muri uru rufu rwabyo, ubundi bijya. Ariko reka mbabaze mutaretse ibintu by'imishwaro, sibyo? Uwanyweye inzoga nta gihombo afite, sibyo? N'uwarose nabi nta gihombo afite, ariko njye narose neza kuko ndose ndimo mbaga inkoko, urumva?